Nongeye kubasuhuza mbifuriza kugira umugoroba mwiza mwese abateze amatwi ikiganiro Umuhoza. Ikiganiro tubagezaho buri wa kabiri saa 11 n'igice z'umugoroba. Ni ikiganiro mutegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication na Radio Dis ku bufatanye na Ministeri y'Ubuzima na Interhealth International muri gahunda yitwa Ingobyi ku nkunga ya USAID. Mu kiganiro twabagejejeho ubushize twaganiriye ku ndwara ya malaria, aho twibanze ku ngamba zigamije gufasha buri muturarwanda wese kwirinda iyo ndwara hagamijwe kuyirandura burundu, aho dufite intero igira iti kurandura malaria bihera kuri njye. Muri icyo kiganiro twasobanuriwe uko umubyeyi ufite umwana uri munsi y'imyaka 5 akwiye kwitwara n'ingamba agomba kwitaho kugira ngo indwara ya malaria itibasira umwana we ikaba yanamuzahaza, uko buri muntu akwiye kwitwara igihe agaragaje kimwe mu bimenyetso bya malaria, ndetse n'umwihariko w'inzitiramibu mu kuturinda malaria. Mu kiganiro cyo kuri uyu mugoroba nabwo turakomeza kuganira kuri iyi ndwara twibanda nanone ku ngamba zidufasha kwirinda malaria, by'umwihariko ku bantu bamara igihe hanze nijoro bitewe n'imirimo bakora. Impamvu ari ingenzi cyane kwihutira kujya kwa muganga igihe ugaragaje kimwe mu bimenyetso bya malaria, ubuvuzi bwa malaria ku rwego rw'umudugudu bikozwe n'umujyanama w'ubuzima n'ibindi. Byose ni mu kiganiro Umuhoza mwateguriwe na Bonane Jean Emmanuel. Ubwo naganiraga na Abimana Marie Claire, umukozi wa USAID Ingobyi Activity, akaba ashinzwe ibikorwa byo kurwanya no kuvura malaria mu turere 20 uwo mushinga ukoreramo, yambwiye uburyo abantu bakora imirimo y'ijoro basaba kumara umwanya muremure hanze bakwitwara kugira ngo nabo birinde kuba barumwa n'umubu ukwirakwiza udukoko dutera malaria. Nibyo koko hari ibyiciro by'abantu bamara amasaha menshi hanze nijoro bikabaviramo ingaruka mbi yo kurumwa n'umubu ukwirakwiza malaria. Abo bantu nabo bakwiye gufata ingamba zo kwirinda kurumwa n'umubu utera malaria. Aho twavuga abakozi bakora akazi k'ijoro, hari abarara amarondo, hari abaganga, hari abasirikare, ndetse n'izindi nzego zose bagira imirimo ikorwa nijoro. Hari uburyo rero bwagenewe gukoresha mu kwirinda kurumwa n'imibu, harimo kwambara imyenda ikomeye kandi bakikwiza umubiri wose. Ibyo bibafasha kugira ngo umubu utaza kubona igice cy'umubiri ushobora kuruma. Ikindi by'umwihariko, hari uburyo bwo kuba bakoresha imiti yo kwisiga imeze nk'amavuta yabugenewe. Iyo miti ikaba imubuza yuko ashobora kurumwa n'umubu, kuko umubu iyo wumvise urahunga, kandi ikindi iyo umukozeho utwara wa muti uwubuza kubaho igihe kirekire. Iyo miti iri ubwoko bwinshi, hari iyo ngiyo yo kwisiga iri mu bwoko bwinshi kandi ntabwo ihenda, nk'uko hari n'iyindi miti ishobora gukoreshwa nko ku bantu bari mu kazi bagacomeka twa dukoresho twabugenewe twirukana imibu. Ndetse n'ubundi buryo bwinshi butandukanye, hari n'ubundi buryo bukoreshwa aho icyuma cyabugenewe gishobora guhita gifata umubu ugahita upfa. Iyo turi kumva amakuru ajyanye no gukangurira abantu kwirinda malaria, bavuga ingamba zitandukanye zihari n'uburyo zigomba gushyirwa mu bikorwa, ariko bakanongeraho ko igihe umuntu agaragaje kimwe mu bimenyetso byayo akwiye kwihutira kujya kwa muganga. Kubera iki kwihutira kujya kwa muganga ari ikintu cy'ingenzi cyane? Malaria ni indwara mbi ishobora kwirindwa, ariko kandi iyo wanduye ukayivuza hakiri kare iravurwa igakira. Kwivuza malaria udatinze biguha amahirwe yo kuvurwa ugakira byihuse utabanje kuzahara. Iyo utinze kwivuza, malaria yoroheje ikuviramo malaria y'igikatu, ari nayo ishobora kuguteza ibyago byinshi byo kuzahara ndetse n'impfu, cyane cyane kuri bya byiciro twavuze by'ababyeyi batwite ndetse n'abana bari munsi y'imyaka 5. Kwivuza hakiri kare kandi biguha amahirwe yo kwica utwo dukoko twa malaria mu maraso, bityo warumwa n'umubu ugatwara amaraso atari mu twa dukoko dutera malaria. Ibyo bigaha amahirwe undi muntu uza kurumwa na wa mubu yo kutaza kwandura malaria, bityo bikagabanya ibyago byo gukwirakwiza malaria. Abaturage twaganiriye nabo bagaragaje ko mbere bari bafite ubumenyi buke ku ndwara ya malaria, ariko ubu bakaba barasobanukiwe ububi bwayo n'icyo bakwiye gukora igihe uwo mu muryango wabo bagaragaje kimwe mu bimenyetso bya malaria. Ntabwo njyewe nari nzi ko n'umuntu ashobora gupfa kubera malaria, ariko noneho ubu ngubu nzi ko umuntu ashobora gupfa, kandi nzi yuko umuntu agomba kwivuza, ariyo nshingano y'umuntu cyangwa inshingano y'umubyeyi. Ukaba uzi ko ufite umwana, ukaba uzi ko ugomba kumuvuza. Mbese muri make mba numva ari nk'ibi.
Tena kongeraho nuko amagara aseseka ntayorwe bityo tukaba tugira inama ababyeyi bagenzi bacu ko bakwiye kwitabira gahunda zose z'ubuzima kwaba ari gukingiza abana yaba ari kubarinda iyo ndwara ya malaria kuko iyo amagara yasesekaye nta kundi koyayora kandi twabonye ko umwana udakingiwe ashobora kumugara cyangwa se akanarwara gapfa kandi niyo malaria nayo twabonye ko yica ni byiza ko ibyo byose rero twabikangurira ababyeyi kandi natwe tukaba abanyambere bo kuba hafi y'ababyeyi natwe tukabafasha kugira ngo ubuzima bw'abana bacu bumererwe neza murakoze. Abimana Marie Claire wo mu mushinga USAID Ingobyi Activity yanagarutse ku rukingo rwa malaria rwakunze kuvugwa mu bihe byashize n'icyo dukwiye gukora mu gihe urwo rukingo rutaragera mu Rwanda. Nibyo koko hashize imyaka myinshi abashakashatsi ku isi bagerageza kuvumbura urukingo rwa malaria. Mu mwaka ushize wa 2021 nibwo hatangajwe amakuru meza ko habonetse urukingo rwa malaria ndetse rukaba rwaranatanzwe ku bana bari munsi y'imyaka mu bihugu bimwe na bimwe byo muri Afurika harimo n'ibyo duturanye. Kuboneka kuri urukingo ni amahirwe ku Banyarwanda ndetse n'abatuye isi yose cyane cyane mu bihugu byajahajwe na malaria kuko ruzaza rwunganira izindi ngamba zifatwa mu kurwanya no kwirinda malaria. Kugeza uwo mu Rwanda ntabwo rwari rwahagera ariko twese turahamagarirwa gukomeza gushyira mu ngiro ingamba zo kwirinda malaria ndetse no kwivuza hakiri kare ku mujyanama w'ubuzima utwegereye n'igihe wagize ibimenyetso ukihutira kwivuza haba ku mujyanama cyangwa se ku kigo nderabuzima mu gihe dutegereje ko Minisiteri y'ubuzima izaduha indi mirongo ngenderwaho ku bijyanye no kuzaboneka kuri urwo rukingo. Ikaze nanone mwe mukomeje gutega amatwi ikiganiro Umuhoza. Ni ikiganiro mukurikira kuri Radio Dis buri wa kabiri saa 11 n'igice z'umugoroba. Ni ikiganiro kiri kugaruka ku ndwara ya malaria, aho turi kurebera hamwe ingamba zitandukanye zidufasha kwirinda iyo ndwara, n'icyo buri muntu akwiye kwihutira gukora igihe agaragaje kimwe mu bimenyetso bya malaria, kandi turakomeza gusobanurirwa uruhare umujyanama w'ubuzima agira mu kudufasha kwirinda. Ubwo naganiraga n'abajyanama b'ubuzima cyane cyane abagira uruhare mu gufasha abaturage gutererwa imiti yica imibu ikwirakwiza udukoko dutera malaria, bambwiye uko abo bagana bakira icyo gikorwa. Iyo urebye abaturage aho tugeze ubona bacyakiriye neza kuko gutegura inzu, gukuramo ibintu, kubishyira hanze nta kwijujuta, usanga ahubwo kwihamagara ngo ngwino ngwino kuko malaria yari yabaye nk'icyorezo. Abavugaga ko ngo iyo muteyira miti ngo ahubwo ibyutsa tundi dusimba turya abantu byo ntago bakibivuga. Ngira ngo kubera ko habayeho ubukangurambaga twagerageje kubabwira ko ahandi byanyuze ibyo byaravuzwe ariko dusanga ari ibihuha, nabo babyakiye ko ari ibihuha kuko tumaze iminsi ibiri dutera iyo miti mu nzu, ariko iyo urebye nta muntu turahura n'ikibazo atubwira ngo izo mbaraga sazaje cyangwa ibindi bihuha twigeze twumva mu kandi karere kabayemo iki gikorwa. Ibijyanye no gushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho zitandukanye mu kurwanya indwara ya malaria, ubona bagenzi bawe b'abaturage mu bana babyitwaramo bate? Bagenzi banjye babyitwaramo neza bitewe n'uko iyo tugiye gutera umuti mu ngo baratwakira, ntabwo bijujuta, dusanga bateguye inzu bagategura inzu ntawinuba, tukabaterera umuti nk'uko byagenwe abaturage barabyakiriye byaranabashimishije. Umujyanama w'ubuzima adufasha kwirinda indwara ya malaria kandi igihe tugaragaje kimwe mu bimenyetso byayo tuba dukwiye kwihutira kumugeraho igihe ari hafi yacu. None se umuntu yakwitwaza iki igihe agiye kureba umujyanama w'ubuzima kugira ngo amusuzume abe yanamuvura naramuka asanze ayirwaye? Abimana Marie Claire aradusobanurira. Igihe cyose wumvise ibimenyetso bya malaria ugatekereza kujya kwivuza ku mujyanama w'ubuzima, ni byiza ko wakwitwaza ikarita yawe y'ubwisungane muri mitiwere cyangwa se ubundi bwishingizi waba ufite. Ibyo bigufasha kugira ngo umujyanama w'ubuzima mu gihe aza kuba arimo kukuvura nabona ari ngombwa yuko ashobora no kukohereza no kujya kwivuza no mu bindi bigo nderabuzima cyangwa se ibindi bigo by'ubuvuzi, nuhagera ntuze kugira ikibazo cy'ubuvuzi mu gihe ufite ikibazo cya mitiwere cyangwa se ubundi bwishingizi bwo kwivuza. Ikindi ushobora kwitwaza ni uguteganyiriza ko ushobora kuza gusabwa amafaranga yitwa tike moderateri.
ayo mafaranga yatikiye moderateri asabwa ku muntu wese ugiye kwivuza malaria ku mujyanama w'ubuzima iyo ari mu cyiciro cya gatatu kuzamuka kuko abantu bo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri bahabwa ubuvuzi kuri malaria ku mujyanama w'ubuzima ku buntu iyo uri mu cyiciro cya gatatu n'icya kane wishyura amafaranga 200 mu gihe iyo udafite mitiyere cyangwa udafite ubwo bwishingizi wishyura amafaranga 500 Abajyanama b'ubuzima bo bavuze ko nubwo hakiri ikibazo cy'abantu batinda kwivuza malaria ubu hari impinduka. Abantu benshi bakigaragara ko bashaka kutivuza batinda bagatindikira mu mazu yaho. Uko tekereza ko biterwa n'iki? Ni imyumvire nyine y'abantu b'iki gihe. Akenshi usanga ifite na mitiwera bo dusura ariko akumva ko adashaka kujya kwivuza. Akaba yumva ko azategereza ku miti y'umujyanama w'ubuzima niba uyu munsi yabuze azategereza ejo bundi cyangwa n'ejo bundi. Imiti ikatugera wenda ibi malaria yamujaje. Iyo muganiye na bagenzi banyu mubana ndavuga bari abaturage nyine bari mu ngo bari mu midugudu bavuga iki kukuba baroroherejwe imiti ya malaria bakaba bayihererwa mu ngo ku baturage duturanye icyiza babonye nuko imiti yabaje hafi kuza ku kigondera buzima ntabwo bikibagoye ku buryo umuntu afashwe na ninjoro ahita ajya kumujyanama w'ubuzima agahita amusuzuma akamuvura iyo ari indwara inaniranye mujyanama atabashije ahita amwohereza ku kigondera buzima byihutirwa akavurirwa ku kigondera buzima mu gusoza ikiganiro twagiranye Habimana Marie Claire umukozi wa USAID ngobyi activity yashishikarije buri muntu kwirinda malaria ubwe ndetse n'umuryango we kandi agaruka no ku nzego zitandukanye. Icyo nakongeraho ku ngingo nyinshi twaganiriyeho ni ngombwa ko buri wese agira uruhare mu gushyira mu bikorwa uburyo butandukanye bwo kwirinda malaria. Nkuko twabivuze hejuru, umuntu akwiye kwirinda malaria ku giti cye akarinda n'umuryango we. Ikindi kandi Ni ngombwa ko nk'abanyarwanda dushyira hamwe mu nzego zitandukanye kugira ngo ingamba zo kwirinda malaria zitange umusaruro. Aha ndashishikariza inzego zikora ubuhinzi cyane cyane ubuhinzi bw'umuceri, izikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, inzego zishinzwe ubwubatsi, inzego zishinzwe ubworozi cyane cyane ubworozi bw'amafi, ibigo by'amashuri, amahoteli n'abandi. Gushyira hamwe na Minisiteri y'Ubuzima mu gushyira mu bikorwa ingamba zo kurwanya ubwororokero bw'imibu itera malaria ndetse no kurinda ababagana mu bikorwa bakora bitandukanye kubera ko kurandura malaria bihera kuri iki Mubyeyi ihutire kujya kuvuza umwana wawe uri munsi y'imyaka 5 ku mujyanama w'ubuzima mu gihe agaragaje kimwe mu bimenyetso bya malaria nk'umuriro kuruka gucika intege n'ibindi kuko bizatuma avurwa vuba akira atazahaye akomeze kugira ubuzima bwiza zirikana ko malaria itinze kuvurwa ihinduka igikatu umurwayi akarushaho kuremba ndetse ikaba yanamuhitana ni ngombwa rero kwivuza kare igihe cyose wumvise ibimenyetso byayo kugira ngo utaremba malaria igahinduka igikatu ikiganiro muza twabateguriye uyu munsi tugisoreje aha kikaba ari ikiganiro mwagejejweho n'urunana development communication na radio dis ku bufatanye na ministeri y'ubuzima na intrahealth international Muri gahunda yitwa ingobyi ku nkunga ya USAID. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo wifuza kutugezaho, wahamagara cyangwa ukohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0781 582 3545. Dusubikiye aha ikiganiro moza cy'uyu munsi tubashimira kuba mwadukurikiye. Muramukeho mwari kumwe na Bonane Jean Emmanuel.